Icara wowe, uricara. Ahubwo babureka kwicara hano. Yego, ko nanjye izo nkuru ko nkeneye kuzumva. Ngaho mbwira rero, mwana wanjye. Ubusore bw'ubumuga bwacitse muri Kigali. Agira inkuru. Hari Ni agasore se cyangwa ni umusore? Sha. Uvuze ushingiye ku ki? Umva, nawe nari nzi ko ari umusore, ni agasore. Mbese kameze gute? Umva, cecekera. Ni umwana, ni umuntu mukuru? Ako gasore ntabwo ndi gusobanukirwa neza. Ni agasore, ariko uzi ukuntu kameze, uzi ukuntu kambwiye. Umupira mbareke mwebwe. Ugiye he? Umupira wasigaye wajya kubyumva. Ugiye utabikora. Ugiye gukina umupira. Nibyo, ntabwo byanyigiraho. Ngiye kugakura, kumbi n'imyenda kari kayitiye. Basigaye batiha imyenda kugira ngo bigaragaze neza imbere y'abakobwa. Kambwiye ko iwabo ari abakire bifashije. Ariko si igihe wakuriye abahungu, nibwo bwa mbere wahuye n'agahungu k'akabwa? Wahora ni iki? Ahubwo se amakuru y'akagahungu kawe? Aha, amakuru y'akagahungu kanjye ni meza. Yego ko nsigaye numva kambwira ngo gasigaye gafite na chéri. Hey, ntabwo kakubonye? Twese abona nakabonye kafunze uguri hano hirya. Yego se. Ahubwo se uriya mukazana wawe yaramukweretse? Ahubwo ndabyibuye ngo iki? Yego ko uzi ukuntu afite umukobwa mwiza. None se kataraza kumunyereka? Umva, afite igisuko kigera hano. Oya se, nawe urabeshya. Yego ko mama, ntabwo uretse akagahungu kabikora katereta umukobwa mwiza kuri iyi. Nkuntumye hora uje no kuntukira umuhungu nsanze iwanjye we. Ego ko ndakubwira ko mbyiriwe, none utangiye. Mvira hano, ejo nzaba numva ngo murimo murateretana. Ninzi uzahimbe ntazaze kukunyereka mu maso yanjye. Ihute, genda. Ntacyo gutwaye nubwo umuntu akavuga akakuze. Kariya gahungu kawe ubona ari keza. Umva, witonde, umuhungu wanjye ni icyucyo. Ahubwo iryo ni ishyari ugize ry'uko uje kumbwira buryo ki umuhungu wari umaze igihe ukura akwirukanye. Yewe, igumana ibyuki byawe. Ubwo noneho uzi ko utegereje umukazana nkanjye, ntabwo kariya gahungu kawe nakwemera. Kandi ninzakubona urimo uraza uvuga ngo umuhungu wawe naramukunze. Yesu w'i Nazareti, ibaze we, niyo haba hasigayemo uriya Harya wenyine witwa nde? nakwemera. Witwa nde? Witwa nkasaza nde? ndi. Banza umbwire ukuntu witwa. Nitwa Olive. Okay, sawa, naribe ngo mve imbere ugende. Genda, nzakubwira uba ugiye. Aha, n'ubundi ndabizi niko mwaba. Oya, genda, genda, uzandekere umuhungu. Yewe, ntabwo agahungu kawe nakemera. Ah, nta N'ubundi ndabizi hari umwate, wahabona ibigori gusa, agahungu kabifatemo kari kabi. Muri wa mukobwa sinzi ikintu agakurikiye. Nimba uzi ko gafite amafaranga, niyo agakurikiyeho, nta rukundo agatezeho. Aramaze naza kugutereta uzamwangire gusa. Yewe. Icyo musabye nuko nazakubona mu maso. Reka nigendere, n'ubundi ugumane agahungu kawe. Ugende. Ubukobwa bw'iki gihe buba bubunze amagambo. Ubu se ariya niyo makuru kari kaje kumbwira, kambuza kwiyanurira imyenda, kansebereza umuhungu gusa. Umva, nzanaki.